mbabwira ngo si uko nabuze akazi ko mu kabari nakora ku kwezi ariko nkora ikimansuro cya buri munsi kugira ngo mbone amafaranga yo gutaha sibyo ugeze kumbwira ngo nta muntu nta mutipe najya muri gete kubera iki cyane rwose kubera iki reka mwana subizi se nukwisuza sinabikubwiye ati ngiye akamotora nk'akazungu oya uriya we kareka kazungu yaraduhabuye byadanje mwana uriya mujyama bikoze nagasa gusa nta ribi ntabwo uri serema ariko wasanga ribereye mu gafuri ngo ariko agafuri k'iki uriya ntabwe ya mpamvu najya nywa inzoga mwana yarandokoye mwana tuba twaje hano tuje gushaka ubuzima mwana tuza kubyina tugira ibintu biriya bintu byose dushaka ubuzima ari igihe ubuzima bugucanga gato kadogo ugahita wisangaho naho utifuzaga kugera sibyo nize mbogamizi none n'abakobwa mu mansura muri boîte zitandukanye muhura nazo nyinshi duhereye nko kwere narageragezaga nkabikora ariko ubu ngubu naho wancijoze ntabwo najya mbangire mwana ireba abakobwa 15 bose se ya 11 n'umuhungu umwe nibyo twumva ntabwo turamenya ibaze nyine abo bakobwa bose ariko iniga y'ubufungi yanziga post ariko nyine wari yanditse agomba gufata video oya mwana ntabwo biba byemewe ntabwo biba niyo mpamvu navuze ngo nitunahura tuzakora fight muzabe ariko ubundi muri boîte habamo amategeko n'amabwiriza yo kujya ku mansura y'abantu ba nyiri boîte Yesu ngusuza kandi nzere kumeze neza ari hose mu cyo gitandukanye burasirazuba nyirazuba amajyepfo amajyaruguru of course twa cheketu isa cyane n'abana ukiranye na usura atandukanye mu cyo gitandukanye atuhuza abatandukanye asenye ngutasenye atanga isanamitima uramamagaye Kigali News 25 Isaka TV 500 nizera ko mumeze neza ingabo z'u Rwanda ziri mu bihugu bigiye bitandukanye ziri muri Sudan Bodrigado hano hose nizere ko abarundi mumeze neza bari muri Oman abari muri Saudi Arabia abari United States muri Canada bari za Dubai abari mu bihugu byose byo kwisi ndi kumwe na Scovia nubwa kari mu hosting kuri kamera za Kigali News 25 ubwashize yari yambaye icyo bita ngo ubusa hari umuntu wambwiye ati tora mbonye iki nta kintu natangaza muri ibyo ngibyo namugaruye dore ngo agiye kuvuga kuri commentaire yabaye muri kiriya kiganiro ngo nta mayo yari yambaye ngo hari yambaye ubusa ndetse n'abadukurikiye muri kiriya kiganiro mwarabyumvishije baramuhanuye biranga ikiganiro namukoresheje nta nyungu cyangiriye kuko YouTube yaramaniye ariko uno munsi cameraman aza kumubereka guhera hasi kugeza hejuru yambaye rwose yikwije ariko byamugoye ndetse n'umudamu wanjye yarambwiye ati sheri ushaka kuzatuma turi ibirayi kwa koguzana kuri cameraman mbusa fatu do wamubonye okay rwose okay byose uri kuvuga ikintu nabivugaho ibintu byose mba ndi gukora ni akazi sibyo kwambara ubusa ni akazi sibyo ikintu cyose nyine ukora urahembwa njye ntabwo nakambara ubusa imbere y'abantu ntari buhembwe ese waje kuri kamera naguhembwe ugisha ukuri barambwa ati cheketu ndakwemera uwo musaza abati yatandukanye uza abantu n'ibintu reka ngo ikiganiro zakima ariko umwana yakamwarabonye show n'ikindi kiganiro ariko wa mubyeyi wa Nyamasheke na doni mbogo bariya rwose bariya baranyumije rwose okay dutangira muri commentaire z'abantu bagututse basubize banutse buriya mani nge ntago ari nge muri gutuka kuko mwamwituka ngo mba nabashubije gusangira ikintu nababwira cyo kwambara ubusa kuriya ni akazi sibyo ngaya ni mungire pasterine nabyo mbikore mu membe ujya kuvuga ngo leti sare mama deja ntabwo urya n'amaturo y'abantu n'iki ntabwo nayarya cyambere bamembanye surumva narya y'abandi gute ntabwo nayarya gusa nyine babame nabo baransesereje baravuga ngo nambaye ubusa kuko nshaka amafaranga kandi naho nabibabwiye n'ubu ngubu batagiye ngo naje nambaye ipantaro n'inuza njye n'ubundi ndacyambara uko naje nambaye mukabiteraho commentaire ku wa gatanu hashize
abantu mwese mujye muhagana niho nkora ni naho turi ku nganji bare hano cafe Rwamara ku mpande gitaguvuye kuri kaburimbo. Kwa gatanu hashize ngo bakoreye ibintu bitabaho nk'umukobwa wo mu Rwanda. Ari byo wakoze ntavuga hano. Ngo wajya ukavamo n'ikarisi ukajugunya mu bafana. Uragenda none ngo berekana ngo uko wavutse. Cyangwa bakabije byada. Kuri TikTok nakabonye ako ka video. So nyine mani byo kubikora umuntu arabikora ukumva ariko mani hari abajama bubufu baza bagashyiraho za kamera ngo amatelefone yabo bakajya gupostinga mani kuri TikTok mani hari umujama wigegera nabonye mani ni ingegera ndabimubwiye nawe arabizi ari bavuga izina rye urumva mani arangije aragenda arapostinga video se mani mani biriya ni ubufu genda sari gatoya we utamuvuga ramujama se sengeye icyo navuga cyangwa mufitanye beef oya mani sanga aragutereza ukamwima ugasanga n'impamvu yagushyize hanze wewe wamujama ngiye reka nkubwire mani wirinde tu uko nitunahura nshobora kuzakomana na hejuru ibintu wakoze ntabwo biba byemewe kandi hari n'utu tubari n'ubufu mani jyana yitwa ari bouncer bari umuntu ayibushyiraho ka gafone ke bakahita bagafata cyangwa bakakamera ko bafashe iyanjye yewe barayifashe se ariko ngiye bafashe iyanjye ni boss wa hano arambwa ati cekete uri umuntu wacu si ndasako gisa no gushyira hanze bwari guca nko kwati siko bavanye ibintu wakoze irambwa yo ntago bayibonye kuko ni nimbwa mani umuntu arafata akanshyira ku mbuga nkoranyambaga nta nabimubwiye mani ariko wenda icyabayeho uko wafata amafoto wenda cyangwa video ukabishyira kuri YouTube burya nkuko wenda nimba uyu nguyu yiyandaritse nawe ntago waba nkawe gusa mushiki wawe wamwanika ntago ari ukwiyandarika ndavuga mushiki wawe wamwanika uriya mujyama bikoze ntago gusa nta ribi ntago uri serema ariko wasanga ribereye mu gafuri ngo ariko agafuri k'iki uriya ntabwe ya mpamvu najya nywa inzoga mani yarandokoye mani tuba twaje hano tuje gushaka ubuzima mani tuza kubyina tugira ibintu biriya bintu byose dushaka ubuzima ari igihe ubuzima bugucanga gato kadogo ugahita wisangaho naho utifuzaga kugera sibyo nize mbogamizi none n'abakobwa mu mansura muri boîte zitandukanye muhura nazo nyinshi duhereye nko kuri iriya ngegera yampostinze mani rero buriya mani buriya ari n'umuhungu ugutereta akabona iriya videwo byaba ibintu birebire mani mugahita munashwa nenda mwapangaga nk'ikigo h'ejo bundi ariko iniga y'ubufu nk'iriya yansize igapostinga ariko nyine wariyanditse agombaga gufata video oya mani ntabwo biba byemewe ntabwo biba niyo mpamvu navuze ngo nitunahura tuzakora fight muzabi ariko ubundi muri boîte habamo amategeko n'amabwiriza yo kujya ku mansura y'abantu ba nyiri boîte habamo amategeko nyine ahubwo we iriya video yayifashe ate tuzabibaze boss we tuzabibaze boss wa hano tugomba kubibaza impamvu abantu baza gufotora banamubara biriya bintu ni ikibazo kinakomeye gusa abantu bari inyuma yacu reba batureke twikorere ako kantu uvuze tuzagakata ariko dukomeze mu kiganiro so imbogamizi ni nyinshi ariko izibabaza mwebwe nizitwa izibabaza mwebwe mukora akazi ukabona imbogamizi uhuye nazo ukababara harimo imbogamizi nyinshi nyinshi njye naguhaye iya mbere iya kabiri rero ni nko hari n'indi mbogamizi nabonye mana abantu barakuvuga bakakuvuga uko utari mana aka kanya ntabwo ndi ndaye sibyo njye ndi umumana ntabwo ayicuruza reka ntabwo nicuruza nzi ko mu masura hari abo njya mbona bamansura bamara kumansura akaba ari mujya mumutegereje kareka njye nkora akazi kanjye mana ntabwo nisuzuguza kuri urwo rwego si aka kandi nawe ndumva uri mu bantu banzi ntabwo nisuzuguza kuri urwo rwego ndamansura deni bakamba yanjye no kwambara kuri iyi kariso biba binjennye sibyo biba binjennye bya danje ariko kubera ko ndi gukorera amafaranga ndayakira ubundi deni nkataha Kigali ngo nta mukobwa ucyambara ikariso ibyo bintu nibyo ese uriya muntu waje akakumenaho amazi ntumuvuge izina uriya muntu bimeze bite waje akamenaho amazi urimo nyine ariko
isi yari nama benshi ibintu bakubwiye yema nibere ahantu n'itsimbye nase wowe warabiyiboneye live ukuntu byagenze aha gusa nyine nakubwiye biriya byose tubikora ko ni business kugira ngo ubeho se nakine siporo umukobwa mwiza pe siporo mwiza ujye unabigendera ariko wenda imyitwarire wenda yawe ntago mbizi ariko nanone ejo hawe hazaza kandi uramujyamo n'inshuti yanjye urumva turanazirenda ndaza kumubwira wenda karaka video akavane wenda abakabanye bakabonye hari n'umukobwa turi kumwe mu kanya kuvuga ati ni wowe bamubonye umukobwa nabibonye kandi umukobwa w'umusirimu yubashye yabati ni wowe wowe wambaye ubusa kuri amari nawe namusona bwa ati nayo ndi mu kazi mara ariko umuntu nkuriya ni mugabo udakina n'abana imikino na ba nyina asura abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye so Scovia nta muntu uravuga ati dutahane njyewe nta muntu uravuga dutahane benshi icyana barabimbwira ngo nabarabuye n'iki ariko buriya ntabwo ibyo bintu ngenda mbikora ntabwo navuga ngo ntabwo nzi kwigurisha mani naravuze no kugira ngo nigurishe ngiye kuba umumansuzi njye nambara ubusa ariko nta muntu unkozeho ngo ansuzugure umuntu wese ujya unciyeho ngo dore wa muntu ugira gutya akanagira gutya sibyo kumansura birasebetse biranasebetse cyane pe kuko kubona umubebe yikaraga hariya yambaye n'ubusa ni ibintu bisebetse ariko ntabwo ari kimwe no kwigurisha ubwo umuntu ujya muri wenda dutandukanye byo kuvuga ngo wenda yari yambaye ubusa n'ibiki aba yambaye imyenda so abambaye imyenda wenda ashobora kubita sheki hasi gato na kwa nani kwa chini akikaraga n'ikindi kijyanye n'umufana wagiye konza umufana umusi wawe wagira mwonze bagirira mwonze yose nabirishaga amaso n'iki nabirishaga amaso n'iki naga kuryo kuri wowe no gushaka nimba ari umuntu wenda waje muri iyo boîte avuga ati no mwana namushaka uva abantu bakoreraga ijana ujya gukorera magana abiri iyo tugikoze tuba dukeneye ikintu uraho kiroso bucece mu gace kiroso n'umuzi ndamuzi star urenze cyane kuri YouTube umushuti wanjye so urumva nyine nawe ari mu kazi to so biriya wenda ari mu rushaho kubona ko batu ino nana tu ndayivana njyana hari ikintu bita kuba confirm ahita yuko nyine warangije katavuga ati n'umuntu yikamuye tipu nabona tipu nanamuhaye nkaza kumuhamagara aza kunyita yiru sibyo ko yako namuhaye tipu just rero ukoze kiriya kintu ujya mu confirm ubibonera icyamafu ni inyungu zawe mana uba uri kureba hariya sibyo rero biriya bintu bubikoze kugira ngo ukurura umuntu akwiyumvemo nimba unywa icupa akugurire rimwe abiri ariko abantu mu maso uramukunda kunywa inzoga we ikigusetera no kunywa inzoga narabibonye byose narabibonye mafata niyo kamwe ndakaboka kanzengereza hose nk'urusi ariko nanone nakinabonye baba kujugunyira amafaranga ibiceri bishima ibikorwa rero wabonye abakobwa dukorana barabyina bambaye neza pe cyane bakabyina neza kunandusha ako nta mafaranga babona bati gute ntabwo birekura njyewe ubwanjye nubwo washyize kuri TikTok byambabaje ko njyewe mfata ibere ryanjye nkarishyira hanze just njyewe mba ndi kugukonfirma ubwanjye turamu baby ubona hano washyira hanze yanyishyura se agaciro mu abantu bankurikira niko kambere n'icya kabiri agaciro abakiriya banjye baza kuma ibiganiro n'agaciro yabonye birabe navuga ati just no mu buriro mu baby ashobora kwirekura ako kantu ni kabi ushobora gukora mu buriro uri wadanje kandi nakubwiye ni ukuba kumfirima ariko no mu buriro mbishatse nabikora ashaka kuba wenda ntabwo ndi indaya nyonga kuri unashekinga n'ibiki umubiri wageraho ugasanga wapi biriya ni ibisanzwe rega bisaba kubyishyiramo nububa uri nimba yani dede mwana nuwa dede shimama dede noneho hari n'abo bavuga ngo yicareho oya itinya yicareho si umukobwa dufite ni ibintu biba byoroshye maso so wenda uzabyara ufite ababyeyi ababyeyi bombi ariko ntabwo babana
ngo tujye ku ngaruka z'umwana n'ababyeyi. Umwana ashobora kugira ingaruka ababyeyi. Urumva ntabwo babana, wenda ari icyatumye batabana ukabibona ugatuma wiheba ukaba ati Harigihe iyo umugore n'umugabo batandukanye urabona ubuzima buba bubi. Siyaga kandi nawe urabizi. Ubuzima buba bubi cyane. Ariko mu buzima bwa Kigali nurutse mu cyaro ufite imyaka 7. Ubwo navuye mu ishuri narizengera mu wa 3 primaire. Ikintu mubwiye cyo gukora bino bintu ni kubw'ubuzima mani ntabwo tubikora kuko twishimye. Ako kanya nkubwiye ko nta na telefone mfite ntabwo wabyemera. Ndabizi. Mbaza ngo nyango nkubonane. Kandi hari abantu bavuga ngo umukobwa mwiza ngo wabura telefone gute? Se nuko gitayigiye. Just mfite barumuna banje bantegereje. Bategereje ikayi yanjye, bategereje igikapu cyanjye. Rero ntabwo najya kuri bagura telefone barumuna bawe. Ejo ndwara watsinze prestation. Ngomba kurwanira barumuna banje. Ejo ndwara watsinze prestation Imana zagufashe ajye kwiga. Rwose aho nihebye nabuze n'amafaranga ahubwo ni ariko hano hari umuntu wanakuremera tu ntago abantu bose kwawe nese ko hari umujyama wari umutinganye umuntu yamwe mu 300 ngo mbimuhe agura imyenda nkaswe wowe byaro ugashaka ubuze ubaza umugabo w'umutinganye umuntu wo hanze yaramamagara yama ngo 300 gute umuntu atagwa amafaranga ati umuntu wawe ajya kwiga yaratsinze se ariko navuze ati yarambwiye ati nutandi najye ku ishuri ryiza ngenzi yicara nuko yanganiye rwose ndamubwira ni nyine mbabarira wihangane nshaka amafaranga basi ujye kwiga ukomeze externe nimba nako ukomeze nyine ujye wiga utaha nimba n'amafaranga uzagera avuga ati nzicara nanjye igihe uzayabona aribwo nzajya ku ishuri washaka umukira muri nayini birangira uwo arimo kwifuza ko ajya interina arumva ari ibyo ashaka kandi nawe arabizi ubuzima bumeze nabi ariko nyine umwana ntabwo aba azi kureba abantu badukurikiye nubwo siko biva nta telefone afite banamunuma no kuri kamera bati do siko akira iyo bampaye ntabwo ariko nteye ubwo nyine umuntu mwanadufasha ubwo no kuba murumuna wawe agutegeje amaso nka se nka nyina ni babiri abahungu babiri wa wundi watsinze ngo mukuzanira nkwereka cyagiye n'undi mutoya ariko yarakiga mu mashuri yo hasi yiga mu 3 atamangayikishije cyane ikijyanye n'imibereho yabo nzi ko mubana nabo imibereho ni hatari urabona nyine umubyeyi wacu arwaye amara nyine biba bimeze nabi nawe abaryamye mu rugo nawe ngomba nyine kuguhaha saa 6 na nimugoroba sibyo niyo mpamvu mbabwira ngo si uko nabuze akazi ko mu kabari nakora ku kwezi ariko nkora ikimansuro cya buri munsi kugira ngo mbone amafaranga yo gutaha sibyo wigeze kumbwira ngo nta mutipe najya muri gete kubera iki cyane rwose kubera iki ariko mwana subizi se nukwisuza sinabikubwiye ati ngiye akamotora nk'akazungu oya uriya we kareka kazungu yaraduhabuye byadanje wenda mbere narageragezaga nkabikora ariko ubu ngubu naho wacijose ntabwo najya mbangire mani reba abakobwa 15 bose se ya 11 n'umuhungu umwe 11 nibyo twumva ntabwo turamenya ibaze nyine abo bakobwa bose mara bo muri si babaye ibikoko nanjye nshobora kugenda kandi nanone ngemo n'abatsize abana bo mu rugo mu bibazo najya kamotora mani zira stage uko bitakora byo ntushobora kujyana n'amakenga bavuga ati zira dance zose ngenda nkora nshobora gukora dance nkanyerera nkabana navunika kumabona umeze nk'umuntu utagira amagufa bibaho mani bibaho nyine biriya bari impanuka ariko ziguturutseho mu bwenge bwawe mani aho kujya muri gendagira n'ababebi n'abamana umutipe arakubwiye ngo tujye mu rugo ngo amafaranga iki oya mugende mani muri rogi mani rogi ziriho kandi ziba zifite sekirite nyinshi ariko turabaye n'abayobozi badukurikirana njyewe ko inzego zigiye zitandukanye zirankurikirana amarogi y'iki gihe yibagiye kuhakabana ibyangombwa ngo banisinyishe n'umuntu yaguhotoramo akagenda nta n'umuntu umenya ibyo ari kuko ntabwo bacyakangira nka muntu mani ko
ko akabebi tuziranye gatoya gafite imyaka 16 aka kanya nk'ubu kinjira muri rogi ntihagire umuntu umusakuriza ari umwana muto urumva ari umwana mutoya just kandi ibintu akinjira n'ikintu cy'igisaza man batamwatse irangamuntu ID man kenshi burabwana baba bwarananiye ababyeyi babo cyangwa se nyine sinzi ariko ntabwo yagakwiye kwinjira muri rogi afite imyaka ingana ushobora kubara ukuntu ungana gutyo ufite nk'imyaka 16 cyangwa 7 nkaba nagutereta bigacamo mbese umuntu azamenya umuntu ngo ni mukuru cyangwa n'umwana cyangwa iyo ubaje ibyangombwa buri muntu wese winjiye mu kabari cyangwa se mu marogi ahantu hose hatemewe kwinjiramo umwana uri hasi imyaka 18 winjira watwe irangamuntu nawe se kwinjira ngiye ngomba kukubaza irangamuntu mwana ushaka kuba utari umuntu wo muri iki gihugu ariko ufite icyo wavuye hanze uri umucyongezi sibyo niyo mpamvu irangamuntu mwana ngiye n'icyo ndi kugira abayobozi bashyiraho ingamba zikomeye buri kintu cyose buri gikorwa cyose bajye bakwaka irangamuntu bakubaze ID yawe gutasa saa saba buwate zose zafunzwe n'utubari babyakira ndimo ndabibaza ko abakobwa benshi sha aha amafaranga barayagabanyije amafaranga yagabanyutse n'iki nyine urebye dufite ikibazo amafaranga barayagabanyije yo kubyina kubera yuko twarakoraga tukageza mu gitondo mwaheraga ngasanga twaheraga umwanzuro cyatangiraga mu saa 3 saa 2 gutya noneho tugasoza mu masaha 11 ariko mu masaha 11 ntabwo twabaga tukiri kubyina ni nka MC nyine nuko mwaheraga saa 2 mukajya nka saa 8 saa 8 bakavanaho intebe buri wese ngwatira mu birori bagashyira intebe ahubwo hariya kuri stage ubundi bakabyina buri wese kwisanzura ariko ntabwo bikibaho ari n'ahantu nagiye umuntu yakapeti y'Imitsingi yaguraga icya5 ngo ni 500 abageze sikobera cyari 500 bone se amasaha nibagabanyije Jack n'amafaranga barayongereye inzoga buri kintu cyose nyine ariko Rwanda n'Abanyarwanda ku mubare wa 9 baba ubiciro biri hejuru kurenza ibindi mu isi yose Rwanda rufite ibiciro biri hejuru biri gutungura kandi imirimo yarabuze akazi ntako cyane ibintu byinshi n'ubuzima bugoye cyane ngende nshimira cyane Uwiteka n'abantu bajya batandukanye bamfasha ntabwo nkora umunyarwanda nkorera umunyamerika mbese n'ukora yagize abonera mu Rwanda si ubamemba ari nabone nawe boss abayi yako nahiza abavuzi ariko nawe uzabigira siya uri umuntu ukomeye natunguye no kubona nageze bahawuzi turi kumwe baravuga ngo nta muntu wemerewe kwinjiramo noneho mbona urinjiye winjira avuga ati nibandeke ninjire ndavuga ati kunyerera nawe ni umugisha kandi igihe bari banshubije mani hari ikintu bita izina umuntu aba yarubatse ariko hari bamwe babishyuza mbere ngewe narabuze bamwe baravuga banzu yaduye ariko bose yakanye inyuma arishyura iryashakiye nashaka arataha neza izishyura ubona biterwa n'iki ni icyizere mani ni icyizere barubatse mu bantu cyangwa se izina sinzi ntabwo ari izina ahubwo icyizere ikintu bita kuba inyangamugayo ahantu hose twageze nko mu tubari nka 6 nabonye bafitiye icyizere kandi ahantu batajya bagira icyizere ni mu kabari ntabwo tuza kuvuga byinshi imvura yaguye Kigali imvura imiragura rwose ariko mbwira nyir'ibyondo rwose ugura akabati nasanga abana banyimvura abanyanyi cyo niratayiza imvura abanyanyi ese noneho si ndakora iki bagiye kunshora mu nzu mwana ahandi rodari kuvuga ati kugenda nambwe tihangane kwa 5 ariko bigere mbona amafaranga ujye ku maso neza uzamwe kandi nabanyemo mu nzu ya veni cyane ibaza ariko umuntu agira akabona amafaranga 20 umukobwa ariko nuko nyine abantu bagushinyagurira umuntu w'umukobwa si mwiza wabura amafaranga bro sorry ariko abantu dukurikiye nzaza kugusura iwanyu mbereke na barumuna wawe na musaza nibyo na mama wanje ngomba kuhagera se ntago biba byoroshye so
ubundi Sikovi yavukiye Sikovi yanjye navukiye Karama bamara bakibana Karama buretse ni muri hejuru hariya za Noroveri babandimba hariya neza za Noroveri hariya kuri Gade impande ya Nyabarongo hariya niho navukiye ubona papa baratana papa ahita ashaka umugore mu Mutara hariya Kiramuruzi n'iwacu njya kuba hariya Ikiramuruzi noneho mama nawe ajya iwabo ku Ruyenzi agiye iwabo ku Ruyenzi ubuzima buba bubi kwa mukecuru na muzehe nanjye rero musangayo kwa mukadata ntabwo twari kubana rwose byari imbogamizi nabwiye ati basaza banjye ndabajyana mbashyira mu mutwe turagenda turabana hagati ibintu kizaba cyose nzakikora ku mutwe kuko ndabakuriye sibyo mbane namwe basaza banjye rero turabana gutyo ubu ngubu rero turi kubana na mama na basaza banjye babiri ari nabo bose bandi ku mutwe nibo bandi ku mutwe basaza banjye na mama ubwo nibo turi kubana ubu ngubu hanyuma abasaza bawe cyangwa mama wawe iyo abonye nka turiya tuvidewo bavuga gute iyo basaza bawe na mama wawe iyo baramusobonye nka turiya tuvidewo cyangwa ni ama YouTube channel bagira cyangwa ama TikTok ntabyo barabona gusa niba bibona ndabona ni ikibazo gikomeye cyane uko umubyeyi kubona umwana yambaye ubusa kuri aravuga ise biriya bintu ni iki biriya bintu nyine biramubabaza aravuga ati nibyo bitugaburira koko kandi njye ntabwo nshaka yuko umubyeyi wanjye abimenya akazapfana kugana akazi ukora ntakazi burabira byose ko ntabyo niyo mpamvu rero ndi gushitinga mani reka mwite imbwa uriya muntu reka mwite imbwa kuko n'umuvuge afite abafana kuri TV channel yanyu namukoresha ibiganiro byinshi cyane ubimuvuga imbabazi mbamuvuze yaba aramera umwana murimo muvuze nanjye ariko umuntu yaza agafata video nk'iriya akayipostinga mani mfite umubyeyi urumva ariko nagazi yuko njye nakora biriya bintu ukeka ko ari impamvu ahantu ukora nabo masurira baze kumva ibyo muraganira abibonye ntabwo nzi ikibazo okay nyine kuba arimo kuvuga ibyabaye ndetse ibiganiro bose bazakibona urumva twizere ko wavuze ko ari akazi kandi koko ni akazi nawe nazakwirukana ko ari akazi umuntu abura asereka ntabwo abashebu uzana twajya dukora bakatwiruka guhera 2010 batwirukana paka ariko nanone urubuto rwiza nirwo ruhitwa bahitamo mu zindi mbuto buriya ikintu gituma umukozi aramba ni imikorere kuko ikintu cya mbere ni customer care icyo ni cyo kintu cya mbere nta muntu utabikunda n'umwe nta muntu n'umwe utabikunda cyane abantu benshi bikundira keya buriya rigenze n'umukiriya nkamwiyongoza nkamuhaye akabizu umukunze se kare nkamuhaye akabizu da kandi namukunze ariko ari akazi ndi kugira ngo mushimishe azagaruka ajya avuga ati hari umukobwa by'amasanga ugira gutya wananyikundiye gutya tukanahuza ariko just nagomba mbikoze mukunze no kunyanga ajyahoragaruka avuga wa mukobwa ari he buriya nanone aka kazi ni abakiriya ngende ndifatira umuntu avuga ati ngewe ndagura byeri we shaka abandi ubashyushye nabo bari buze bakagura byeri bakamufata kugira ngo haze abakiriya bose icyo gihe nabona nakuriye abakiriya bagera muri 30 yabonaga abakiriya make azavuga ati nimba yaguhembaga iyo 10 ni veri ari njyewe ikintu niyiziho kugira abakiriya cyane ubu benshi ntabwo bari bamenye aho nkorera ubu nimbabwira ko nkorera ku nganje uzabona amamodoka aparitse baje guserebura nawe bazinywe kuko ariko nanone iyo mpimutse yesu we n'uwahaba ndamujyana so turashoje ibyo wavuze babivuze n'ibyo twaganiriye babyumvise hari icyo wibagiye kuvuga icyo narenzaho gusa cyaka uriya muntu wanyandagaje ni inshuti yawe sibyo nsaba ko wamwigisha nawe azankurikirana ndabizi ndamubwiye ambabarire cyane tu nta kibazo mfitanye nawe nta n'iyindi bifu dufitanye
areke kugira rero no muri komantere biki najya muri komantere nabo bakagira ibyo bakuvugaho nabo basubiza sabanye ubukuru banditse se ngo bayibonye banyita indaya ndagira ngo mbabwire yuko namwe ntabwo ndi indaya ntabwo ndi indaya nkora biriya bintu kugira ngo mbone amafaranga nabasobanuriye byinshi gusa n'abanuka merisi ni akazi okay hari umuntu wambwira ati shaka manager bari abakobwa bakura he ubahinga he ubakura he ngewe mfite igikundiro nzi kubana neza n'abantu kandi ndi umuntu wicisha bugufi kandi aka ni akazi kandi bano bakobwa na impamvu baza hano mubona kuri kamera baza ni uko banyisangamo bazi ko ndinika nigengo oya iniga ubu turangije akazi tugiye kuzinywa turye turahinduranya ububari nka butanu ubundi siyaka nicyo mukundira nuko nigeze nk'inzoga iyo nza kuzinywa se ko hari gushya nuko nta nk'inzoga pe ni ako na kamwe karanshimisha bitewe n'ikintu n'urukundo ubu dufitiye tuba turi kumwe nta kintu utatugaragarije n'abantu tuba turi niyo mpamvu rero ntabwo wabura umuntu ukoresha turagushimiye murakoze cyane namwe ndabashimiye okay nanone aho uherereye nyarukira i Nyamirambo ku muhanda w'amabuye ujya kuri stade Mumena hari icyapa cya 293 ukate ibumoso bwawe hari ahantu hari akabari keza restaurant inkoko ibyo kurya byose hari n'amashambure meza cyane nimba ushaka kugira icyo umenya hamagara kuri nomero uri kuri screen zawe hanyuma gahunda zigende neza tatukume na Scovia ibindi biganiro nakagaruka ikintu cya mbere n'ubuzima ntitwigera tunanirwa kereka iyo twigirishije nari maze iminsi ndwaye ariko ubu ngubu Bible ni za zindi swaga ni za zindi ibintu byose ni wane Imana ikurinde